Hello guys, uyu munsi muri iyi video ngiye kuba nakwereka ahantu ushobora gukura logo wakoresha. Hari ama website aba afite ama templates agurishwa cyangwa se n'andi y'ubuntu ushobora kuba wakifashisha ukaba wabona logo wifashisha ayo ma templates nyina barimo ukaba wareba aho ushimye ukaba wagakoresha nawe ugashyiramo nk'amazina yawe n'ibindi. Tudatinze rero reka dutangire video tubirebe. Uzaza kuri Google browser nyine waba ukoresha, wenda niba ukoresha Opera, niba ukoresha Mozilla n'izindi zitandukanye. Uzaza wandikemo ijambo hara mu bushakiro, wandikemo canva.com. Nuhara kwandikamo canva.com bazakugeza kuri webu yabo. Nuko kugera kuri Canva rero uzakora login cyangwa se ukore sign up. Ngiye nsanzwe mfite account, nuwa ngo nzakomeza hano handitse ngo continue with Google. Nimara kwemeza bazanzanira ama email mfite, nzashyiramo email nsanzwe nkoresha. Ubwo nayo n'uwikoresheje bwa mbere uzagenda nyine kuri sign up creating account. Nkore kuri continue hano. Nini mara gukora login no kuvuga ngo ubu nzaba ngeze muri Canva. Canva rero ushobora kuyikoresha nyine ama design menshi atandukanye, ama logo, ama video, ama thumbnail, ama resume, ibintu byinshi bitandukanye ubikorera muri Canva. Uzaza rero ujye hano kuri logo, kandeho kuri logo. Wana gukanda kuri logo urabona ko bazaguha amarogo menshi atandukanye, uzaguhamo ama templates agiyemo hano atandukanye, ariko nubwo arimo hano yose siko wemerewe kuyakoresha. Nubwo ngo ahantu mureba hari akantu kameze nk'ikamba ukuntu handitseho pro, uno kuvuga ngo ugomba gukoresha iyi template ari uko wishyuye. Ariko nkako ushobora kubona hano katariho, hano nta kintu kiriho bivuze ko ushobora kuba wayikoresha. Nuwangorerezi zose ziba zirimo handitse paid, handitse pro, no kuvuga ngo bikoreshwa n'umuntu wishyuye cyangwa se waguze pro. Ubwo rero wenda tuvuge wenda uherereye muri sector wenda ya technology, wenda re uzazara muri search hejuru, wenda ushaka ama template ajyanye n'ama tech, shake tech logo, technology logo. Wango ni wandikamo technology logo rero waza kuzanira amarogo yose ajyanye na technology. Uzabona ko ari ngaya hano. Nubwo wango reka duhitemo nkaka ngaka. Duhitamo nkaka wenda niko nshaka gukoresha n'urugero. Uzagakandaho, numara kugakandaho uzategereza. Numara gutegereza uraza ugakora ikintu uvuga ngo ano magambo arimo ushobora kuza ukayahindura. Uraza rero ugakoramo, wakoramo ukashyiramo ibyawe. Reka nshyiremo rero amazina yanjye wenda MAP Tech. Noneho wenda tuvuge ko shaka ko biba bimeze gutya. Iyo ndangije rero nkora ikintu, kuvuga ngo warangije kugakora ushaka kugasavinga uraza ukajya hano. Iyo umaze kujya hano hejuru nyine ureba hari agafureshe kazamuka, uraza ukajya hano wanditse download. Hano muri download rero bakushyiramo file type. Nungu wango file type uraza ugakora. Nungu wango habarimo ama type menshi atandukanye. Ha PNG suggestion, harimo JPEG, PDF, PDF print, SVG, MP4 na video, kuko n'ahantu ushobora gukoramo video. Ubwo rero uraza ugahitamo iyo ushaka.
Hano rero bashobora kuba bakubwira wenda size transparent background, ariko hano nushyiramo transparent background barakubwira ko ugomba kuba wakoresha Canva Pro. Biba bisaba rero kwishyura. Wenda tugerageje tugakora nk'hano, try it for free in 30 days. Urabona ko ushobora kugerageza free muri 30 days, ariko biba bisaba kugira ngo ushyiremo uburyo busanzwe bwo kwishyura rwango rero, kugira ngo ubone karite nziza ushaka, cyangwa se ubone n'utundi tuntu twisumbuyeho, kwa kundi nyine ubona rugo nta background ifite, cyangwa se n'ibindi compressed file n'ibindi bitandukanye, urabona ko biba bisaba kwishyura. Wenda ushobora rero kuba wakoresha nyine iyi karite isanzwe baguhaye, kubera nyine wenda nta mafaranga ufite, ariko mu gihe ufite amafaranga ushobora kwishyura kugira ngo ubone karite nziza. Uraza rero ugakora hano handitse save, ubundi ugategereza uno kuvuga ngo logo yacu yabaye save. Urabona hano ukoze kuri open, urabona ko logo yacu yabaye save di. Ushobora kuza rero ukaba nyine waza ukagerageza amarogo atandukanye, wenda tuvuge niba ari mu bijyanye na fashion, fashion logo, ubona ko biba bigenda bizamo. Kaza rero electrical, wenda tuvuge niba uri umuntu uri muri electric cyangwa se electronics logo, urabona ko harimo amarogo menshi ya electronic, ushobora kuba waza ukaba wajyamo ukareba akushimye ukaba wagakoresha. Ubu rero ni video nayo nabateguriye mbereka uburyo ushobora kuba wabona amatemplates y'amarogo ushobora kuba wakwifashisha ukaba wayashyira ku mbuga nkoranyambaga gukoresha niba usanzwe udafite logo. Mwibutse niba ugeze hano bwa mbere, kwibuka gukora subscribe, ugakora kuri notification bell kugira ngo video ngushyiriraho buri munsi ujye uba mu ba mbere bazajya bazibona. Ikindi kandi wibuke gusharing ino video kugira ngo igere ku bandi, kore like, twandikire no muri comment kubona zino content cyangwa se iyindi topic wifuza ko dushobora kuba twavugaho ubutaha. Tubonane rero muri video ikurikira.